Shuti mukundwa ukurikira urubuga rw'ibyiringiro by'umugisha ndagusuje. Ubuntu n'amahoro biva ku Mana Data wa twese no ku mwami wanjye Yesu Kristo bibane nawe. Uyu ni umwanya w'isomo ry'umurinzi wo mu ruturuturu. Uri kumwe na Eric Ruhangara. Uyu munsi dufite amagambo avuga ngo turiza Uwiteka. Zaburi yacu ya none y'isomo ry'umurinzi wo mu ruturuturu ni Zaburi 37. Murongo wa 7 ikabivuga ngo turiza Uwiteka umutegereze wihanganye ntuhagarikwe umutima nubona ibyiza mu rugendo rwe n'umuntu usohoza inama mbi. Kuri Zaburi 37 Martin Luther yaravuze ati aha niho kwihangana kwabera kuri. Muri iyo umunyazaburi yari ashishikajwe n'ikibazo cyo gutsinda kugaragara kw'inkozi z'ibibi. Iki kibazo gikemurirwa mu mitekerereze y'umunyazaburi cyangwa se mu bitekerezo bye mu kwemera kwe ko kubaho by'igihe gito kw'ikigaragara nk'iterambere. Atugira inama iturutse ku burambe bwe nk'umuntu ukuze. Dore ko yabivuze ku murongo wa 25 aho yagize ati nari umusore none ndashaje ariko sinari nabona umukiranutsi aretswe cyangwa urubyaro rwe rusabiriza ibyo kurya. Atugira inama rero yo kwiringira Imana ko ku gihe cyayo gikwiriye izahana abanyabyaha kandi ikagororera abakiranutsi. Muri Bibiliya y'umwimerere y'Igiheburayo cyangwa se y'Ikigereki yahinduwe bwa mbere ivanywe mu Giheburayo ndetse no mu ngeri zimwe na zimwe za Bibiliya y'Icyongereza, buri 20 y'iri ya Zaburi igenda ibanzirizwa n'inyuguti muzigize inyuguti z'Igiheburayo cyangwa se alfabeti y'Igiheburayo. Ku murongo wa 7 wa 24 iri ya nyuguti y'Igiheburayo ibanziriza umurongo umwe gusa aho kuba ibiri. Insanganyamatsiko ya Zaburi 37 ihwanye n'iya Zaburi 73 ndetse n'iy'ubutumwa bw'igitabo cya Yobu. Byose bivuga ku butabera bw'Imana mu migirire yayo kubayikorera hamwe no kubatayikorera. Ninde se wanditse Zaburi 37? Iyi ni Zaburi y'ubwenge yanditswe na Dawidi mu buryo bw'igisigo gifite inyuguti zibanziriza buri murongo zigakora ijambo cyangwa se zigakora amagambo. Ni ukuvuga rero ko ziriya nyuguti za alfabeti y'Igiheburayo zibanziriza buri murongo zose uziteranyije zibyara amagambo. Gusa muri iyi Zaburi ho inyuguti igenda ibanziriza imirongo ibiri. Ubutumwa dusanga hariya ku murongo wa 7 se wa Zaburi 37 n'ubuhe. Umuntu ukuze w'umusaza Dawidi yarabyivugiye hariya ku murongo wa 25 ati nari umusore none ndashaje. Akaba rero yaratekereje yitonze ku iterambere no ku kigaragara nk'insinzi y'abanyabyaha cyangwa se abanyabibi, maze yanzura ko iterambere nkaririya iba ari iry'igihe gito gusa. Adushishikariza rero kwishingikiriza ku Uwiteka gusa tumwihaye burundu kandi ntitukajye duhangayikishwa n'ikigaragara nko gutera imbere kw'abantu bakora ibibi. Imana izakemura ikibazo cy'abanyabibi ku gihe gikwiriye. Mu kuvuga rero ngo turiza Uwiteka, Dawidi yaravugaga ngo icicikire, wowe icicikire gusa. Iyo tubashije kumara umwanya dutuje muri uwo mwanya w'umutuzo nta rusaku cyangwa se nta majwi tubasha kumva ijwi ry'Imana rivugana n'imitima yacu. Shuti nkurikiye, mbese ujya wibaza ku iterambere tubona mu bihugu by'ibihangage biri ku isi bitanubaha Imana? Mbese ujya wibaza ukuntu abantu batubaha Imana bakora ibibi b'abagome usanga barateye imbere bamerewe neza mu bigaragara by'ubu buzima? Iturize gusa uzabureba nibwo butumwa bwa Dawidi muri iyi Zaburi. Uzabureba amaherezo yabo n'amaherezo ya biriya bihugu by'ibihangange. Bibiliya igaragaza ko Imana izabirimbura
ndetse n'inkozi z'ibibi zose amaherezo zizarimbuka. Kandi nanone nibitageza n'icyo gihe, muri ubu buzima nta mahoro y'abanyabyaha. Ntabwo bajya akenshi ntibajya bava muri ubu buzima badahanwe batabonye ingororano z'ibibi byabo. Ese ujya ufata akanya ko gutuza ukajya ahantu hatari urusaku ugatekereza ku Mana? Ese ujya ukenera kumva ijwi ryayo? Uyu munsi ndagushishikariza gufata umwanya wo gutuza, ukore kiriya kintu bamwe bajya bita ngo ni meditasiyo. Ujye ugikora kenshi, uzajya wumva ijwi ry'Imana rikuvugisha, rikubwira uko ukwiriye kwitwara n'ibyemezo ukwiriye gufata, ndetse rigusobanurire n'ibyo wibaza kuri ubu buzima. Zaburi yacu ni ahangaha tuyisoreje. Wari kumwe na Eric Ruhangara. Reka dusoze twifatanya muri iri sengesho. Uhoraho Mana y'ukuri, Imana ishobora byose, izina ryawe ryubahwe. Turagushimira yuko utubeshejeho muri ubu buzima kandi ukagenda utwitaho umunsi ku munsi n'uyu munsi wabidukoreye. Turagusaba rero kugira ngo uvugane natwe, uvugishe imitima yacu, uduhe gutuza twe guhangayikishwa n'ibibaho muri ubu buzima, twe guhangayikishwa n'ibyo abanyabibi bakora, kuko tuzi ko iherezo ryabo ritazaba ryiza. Twe kwifuza amaherezo yabo, ahubwo turangamire ingororano wageneye abakiranutsi. Mu izina rya Yesu, amen.